Ndumva ari igihe cyo gushima Imana kuko ni urugendo rutari rworoshye twatangiye tutabona ubushobozi ariko turashima Imana cyane yuko igihe kigeze ubushobozi bwabonetse nubwo bukibura ariko turashima Imana ko nibura 60% by'ubushobozi bugomba gukoreshwa bwabonetse turabishimira Imana cyane ariko dushima cyane cyane abantu bose babigizemo uruhare abavandimwe inshuti abantu bose turabashimira cyane uyu ni umwanya wo kubashimira cyane ko mwakoze akazi keza kudushyigikira ko guhagarara natwe mwarakoze cyane ariko abaganga baratubwira ati twe tuzakora ibyo dushoboye byose ariko gukiza no kw'Imana mwavuze ko hari ubushobozi buhari hari n'ubusigaye kugira abantu babyumva rero ushobora kuba gifite ubushobozi bwo gufasha Esther ariko kugira abantu bumve exactly harabura iki harabura amafaranga nangahe kugira ngo nabakomeza gufasha batajyaho byarangiye twatagitingaga amafaranga miliyoni 18 z'amafaranga y'u Rwanda ariko ubu ngubu ababishinzwe bavuganaga nabo numva bavuga ko ari nibura ubu ngubu nka miliyoni 12 kurengaho aho niho bigeze urumva rero harabura 600,000 to 500,000 ngahe yes kuko jo zabonana n'umuganga numva afite icyizere 100% kuko azabonana n'umuganga bakamuvura agahita ahaguruka agahita avuga rero iyo nyine ndireba ibibaye ishusho y'ukuntu Esther azaza agenda n'amaguru uwo munsi ndawutegereje uyu munsi ukaba mugiye kujya India usize abandi bana inyuma na papa wabo urababwira iki n'umubyeyi ntabwo biba byoroshye gusiga umwana asize w'imyaka 2 urumva umwana ungana gutya aba ari uwa nyina ariko yes arahari ntibyoroshe gusiga abana basigaye umugabo ufite ubumuga atazahaguruka ngo aje kubareba kubakarabya kubatekera nabo yari yicara nyine bamwitaho ariko byari bikwiriye ko ngenda kugira ngo Esther nawe abone ko tumwitayeho harya muzamara bigiye kingana gute ntabwo turabimenya tuzabibwirwa n'abaganga ariko ufite icyizere ko Esther azagaruka cyishe ku buryo nanze no kujyana akagare akagare ndi bujyane harya ni bihe bitaro mu gihe mama Medanta okay so di Esther agiye gikorwa mu ategeko kirabaye ni ibintu wakiriye gute ni ibintu nishimiye nakwishimiye ubu ndaza kugera igihe wenda ni mu rugo ntekereje ntuje neza mbitekereza ariko nk'ubu biracyari n'inzozi tubirimo reka nsubire inyuma gatoya amakuru ufite nuko ari wowe watangiye wowe ugize iki gitekerezo kubitangira kuvuga reka mbisansibirayizinga abantu babona ubushobozi bwo kuvuza uriya mwana byaje kuruta igitekerezo cyaje gute idea nubwo bavuga ngo ni ingere hano ndetse mba mbibona ko ari ingere idea nayikuye ku muntu witwa Hope nawe wari uziranye nawe ifamili ntabwo nari nyizi so dusanzwe ubundi tugira ibintu dukora nka rimwe ku mwaka tugafasha tugasura icyaro runaka rimwe n'iki so umwaka rero turimo tubibaza ni iki twakora nubwo yaje nyuma aza kumucudusinga kuri bano bantu ubundi idea yari simple yari kuvuga gusa tugasura bisanzwe ariko mu gutekereza numva hari ikibura nari ibintu bibura ibyo byo kubita ubutoza nubwo naje bimenya atega nubwo mba mbibaza icyo umuntu yakora ngira ahantu nyine ndavuga ko se ubundi reka dukoresha platform yanjye nabo nzi ibyo mfite nyine kubika wale urabikoze abahanzi baragufashije habaye ibitaramo habaye ngo ni uruhe uruhare rw'abantu muri industry ya muzika yaba gospel yaba sekira yaba itangazamakuru uruhare rwabo bungana gute muri iki gikorwa njye ni 99% ariko nibo batumye bimenyekana sinibaza njye kwanza ku bwanjye kubanza gusa niyo nabandi bakoze njye mu cyo gitaramo
So for that, we understand that I'm going to go to the hospital. So he did work as a channel, he made you put cheese and I'm going to work as a candidate. No, I mean, just not going to my guy or I need to. Thank you so much. Okay, thank you.